nawe havamo igihangange. Byose birashoboka. Muri aka kanya urimo urareba ifoto. Ifoto urimo ureba ni umugabo muzi cyane ukomeye, aho abantu bose baba bifuza kuba bamufatiraho icyitegererezo. Ibyo bakora byose niwe bareberaho, ndetse benshi bifuza kuba nka we. Bisa nk'aho ari Imana yamutwihereye. Reka tujye tugarukira aha ngaha, kuko byinshi byaravuzwe, bivugwa n'abantu bagiye batandukanye kandi byiza. Ese nawe wavamo wakwemera ko byose bishoboka? Kuba igihangange birashoboka, kuba umuntu ukomeye birashoboka, ariko byose ni ukwigirira icyizere, ukihanganira ibibazo, ugaca mu nzira zigoye. Byose rero reka tube duhagarikiye aha ngaha, tubashimire, tuzasubukure ubutaha. Murakoze. Aho turakanda subscribe, turakanda subscribe, ukanda like, ukanda share, ushyiramo comment zanyu, ndetse no kujya mureba video zacu za buri munsi, umunsi ku wundi. Ubuzima burakomeza. Kandi reka nkubwire ko kwicara ugasinzira ukumva ko byose uzabihabwa ntago ari byo. Reka ngusabe gukura amaboko mu mufuka ukore. Uko ukora niko gushobora, kandi ubukire uva mu gukora. Reka rero dutange mituweli cyangwa ubwisungane mu kwivuza, bizadufashe kwirinda.